kuraho neza abana bacu isabukuru nziza y'imyaka 24 mumaze mushinze umuryango ARG kuri isabukuru ya 24 y'umuryango wa ARG nagira ngo mbashimire cyane ko mwaranzwe n'ubutwari urukundo ubumwe ukunda igihugu byabaranze kandi na n'ubu bikibaranga izi ni indangagaciro z'ingenzi kuri buri munyarwanda wese muri urugendo rw'ubuzima nagira ngo kandi nanone tubashimire ko mwishyize hamwe mwishakamwe imbaraga kugira ngo mukore hanyu mukorehe n'ababyeyi banyu tubashimire ko mwishatsemo imbaraga zo guhora mwibuka mwiyubaka munanarerana kuko nabivuze koko mwakoze hanyu naho ababyeyi banyu mu bintwari ntimwabibigwari mudutera ishema igihe cyose mbashimire ko intego mwihaye mwazigezeho kandi cyane muri ibi bihe bya COVID-19 byasegeje isi yose natwe mu Rwanda bikatugeraho habayeho gufunga amashuri n'ahantu hahurira abantu benshi mbashimire ko mwabyitwayemo neza mukaba intwari mukirinda mukarinda n'abanyu ndashimira ubutwari mwagaragaje muri iki gihe kandi mbizeza ko igihugu cyacu gikomeje guharanira ko mwese mwagira ubuzima bwiza duhereye ku gutsinda COVID-19 uyu munsi wahawe insanganyamatsiko igira iti urubyiruko ku isonga gukunda igihugu ndagira ngo mbaganirize kuri ibi bikurikira icya mbere icyo ari cyo kugira igihugu icya kabiri icyo igihugu kibifuriza icya gatatu ni uruhare rwanyu mu kubigeraho icya mbere kugira igihugu ni iki kugira igihugu ni ikintu gikomeye twese abanyarwanda dusangiye kandi dusobanukirwe neza ko hari igihe amateka yacu nk'abanyarwanda habayeho igihe abanyarwanda bahunze baba mu bihugu duturanye abandi baguma mu gihugu cyabo ariko nta mutekano badatekanye badatuje nagira ngo nanone mbabwire ko igihugu cyacu ni impano igihugu si imisozi gusa n'ibibaya ahubwo n'abagituye twese abanyarwanda iki gihugu turagisangiye dufite nanone impano y'ubuyobozi bwiza bushyize imbere kurengera imibereho y'abanyarwanda bose cyane cyane abafite intege nke ikindi gihugu gishyize imbere kubaka ubushobozi bw'abanyarwanda kuko ari bwo bukungu bwa mbere gifite cyane cyane abato ari mwe bana bacu ababyeyi banyu ndetse n'abakuru banyu bagize inzozi barose igihugu cyiza baharanira ko mugira igihugu gitekanye kandi giha amahirwe buri munyarwanda wese ni ngombwa rero ko namwe mu gihe cyanyu ari cyo icy'uyu munsi n'ejo ko mufata igihugu mu biganza byanyu mukakirinda icyatuma igihugu cyacu gihungabana icya kabiri igihugu kibifuzaho iki cyangwa kibifuriza iki inzozi igihugu kibafitiye zikubiye mu cyerekezo 2050 hamwe no muri gahunda y'imyaka 7 y'igihugu cyacu ariyo igizwe n'ibi bikurikira ibice bitatu ibijyanye no guteza imbere ubukungu ibijyanye n'imiyoborere myiza ibijyanye no kugira ubuyobozi buboneye igihugu kirabifuriza yuko twagira igihugu cyiza ibi byose bikaba bikubiye mu cyerekezo 2050 inzozi z'igihugu cyacu nanone zikubiye muri gahunda ya guverinoma y'imyaka 7 aho twifuza ubukungu bwiyongera butitsa hazamurwa ubushobozi n'umusaruro ku munyarwanda bigamije kongera imirimo nanone hakaba ubwiyongere bw'ibikorwa remezo biteye imbere ku rwego rwo hejuru kugira imijyi isukuye kandi yubatse neza ikoranabuhanga kuri bose ubwikorezi na za serivisi zitandukanye ariko no kugira gahunda y'ububanyi n'amahanga aho inyungu z'igihugu cyacu zishyirwa imbere tukaba twifuza nanone igihugu gifite imibereho myiza twihaza mu biribwa amazi meza amashanyarazi ubuvuzi uburezi n'umutekano no kurinda ibidukikije tukaba twifuza nanone ubuyobozi igihugu gifite ubuyobozi bwiza
ubuyobozi bwuba kumwe bw'abanyarwanda bugashyira imbere inyungu z'umuturage kandi bushingiye ku muco n'indangagaciro z'abanyarwanda. Uruhare rwanyu ni uruhe? U Rwanda rurifuza urubyiruko rufite indangagaciro z'umuco nyarwanda, urubyiruko rutarangwa na ruswa, urubyiruko rucunga neza ibyo ruragijwe, urubyiruko rutekereza rukareba kure, bituma duhora dutera imbere mu muvuduko twifuza. Tukaba twifuza nanone urubyiruko rufite ubumenyi. Urubyiruko rufite ubumenyi rutekereza mu buryo bwagutse. Urubyiruko rufite ubumenyi bushyira imbere rugakora n'ibikorwa bihanga ibishya. Turifuza n'urubyiruko rufite uruhare mu kuzamura ubukungu, dufatanya dushakisha ibisubizo by'ibibazo duhura nabyo umunsi ku wundi. Muri iki gihe rero, nubwo twese duharanira guteza imbere igihugu cyacu, gifite abatacyifuriza ineza aribo barwanya ubumwe bw'abanyarwanda, bagoreka amateka yacu igihugu, bagahakana bakanapfobya Jenoside yakorewe Abatutsi. Ariko tuzi ko muhari abo bose bakoresheje imbuga nkoranyambaga, bakoresha ikoranabuhanga, kandi tuzi ko namwe muhari. Muri kuri izo mbuga turagira ngo tubasabe muvuguruze ibyo binyoma bahaye intebe bakabiba urwango. Tukaba tunifuriza n'abanyarwanda bose, urubyiruko rwose rw'u Rwanda atari mwe mwenyine muri ARG, ko rwose mwakwiga amateka yacu mukayasobanukirwa ndetse mukaba mwahesha agaciro igihugu cyanyu muyandika. Abakwirakwiza ku mbuga nkoranyambaga ibihuha n'urwango mukabivuguruza. Ndabahamagarira kandi kuba inkomezamihigo, muharanira kugira icyizere ko ejo hacu ariho hanyu hazaba heza. Nagira ngo nsoze mbifuriza gukomereza mugakotana mu buzima, kugira ngo icyizere cy'ejo cyanyu natwe kibihame. Nagira ngo mbashimire kandi mbifurize nanone isabukuru nziza y'imyaka 24. Murakoze.